kera twabaza dufite abantu bavuga ngo zicondico iyo zicondico wabonaga rwose ushobora kugukora icyo ashaka hari ukwibaza niba igihugu ari amese ibyo bintu ndakurusha tugiye ushobora gusanga mbikurusha zicondico aba bantu wabonaga rero kubyerekeranye n'amategeko mukuri rubara yarenze rwose haratabarora noneho uyu munsi njyewe inkotanyi zansanze mu gihugu kandi usanga na Jean Paul twarahuye buriya arimo kugenda mu nzira ariko njye nageze igihe nkazaza nibaza ariko aho umuntu uzapfa bwa nyuma aho se uzica undi mu Rwanda akabura umwica njye najyaga nibaza icyo kibazo ariko byaje kuntangaza hagiye kujyaho guhana nkibaza niba inkotanyi abo zishe bo batari abantu cyangwa se nkibaza niba byari ibiti batemaga njye nkumva mbega birimo biransiga ubwonko nanone iyo uje kureba neza usanga ubutegetsi bwaraje bukora ibintu ukibaza niba ari ibintu biciye mu mucyo cyangwa ari ugushaka guteranya abanyarwanda ejo rimwe na rimwe ukazasanga banasubiranyemo benda bikitwa ko ari ukwica ubutabera nyamara amategeko yishwe n'abayashyiraho bakaza bakajya mu masambu y'abantu ukabona bakasema imidugudu ba nyirayo ntabahari bayahaye abantu badahari ukibaza se ba nyira abantu nibaza biri bugende gute niba hahinguka bizagenda gute ibyo byose yuje kubireba hari ubutabera ubundi nyir'isambu yagakwiye kuba asubirana isambu ye ba bandi bishe abantu bo mu nkotanyi bagakwiye kuba bahanirwa ibyo bakoze ingero mbitsa mbibona nkabisanisha na bya bindi nababwiye byawe uzicondico mbona rero mu kuri mu Rwanda dufite ikibazo kandi kitazoroha cy'abantu bakomeza guteza abanyarwanda ibibazo ari nacyo ubona kizanira abanyarwanda kuba impunzi nk'icyo warumbajije kuba impunzi kw'abanyarwanda rimwe na rimwe bituruka ku karengane gakomeza gukuririzwa n'ubutegetsi uko bugenda busimburana bishatse kuvuga iki rero bishatse kuvuga ngo buriya ntureba uwagukingurira u Rwanda akababwira ati ngaho mbahaye uburenganzira nta pasiporo buri munyarwanda ajya ahashaka batubeshya ko bafite miliyoni 12 usibye ko babeshya ndabizi ariko bakinguye ukaba wasanga n'ibihumbi 200 nahita amenya ko abanyarwanda burya bihangana iki nikubwiza ukuri bishatse kuvuga rero ngo ibi bintu by'uburenganzira bwa muntu mu gihugu cye mu Rwanda mukuri ntabwo abanyarwanda bigeze babibona kimwe ni nayo mpamvu ubona abanyarwanda tuzakomeza hari gusimburana hanze bamwe bavamo njyemo bamwe bahunga bariya baje abandi bahunga bariya baje ngibyo tuziberamo kandi nabo ikintera agahinda bagera mu gihugu n'ubusanzwe ugasanga nabo ubwabo batangiye kuryana ukibaza niba ari isenene bafungiranye mu mufuka ni ikibazo kitoroshye iki kibazo rero rimwe na rimwe usanga ari abantu bamwe bishyira hejuru y'amategeko iyo yishyize hejuru y'amategeko bya bindi Jean Paul yahoze avuga usanga hari abo nawe yumva ko agomba gukingira ikibaba kugira ngo bazamufashe kuguma hejuru y'amategeko ndebera ibintu nk'ibi ngibi nkagaceceka gusa abantu bariho bicwa mu buryo nk'ubu ngubu basenyerwa cyangwa se bakorerwa amarorerwa nk'ayo tubona arigima ntayini ngo ntango miticha ibyo ni ibyavuzwe n'abantu basenga bajya bafite bibiliya genda n'urutugu rwarahenga ndi nka icyo gihe umutegetsi wari wayoboraga aho ngaho simvuga wenda icyo yayoboraga kugira ngo sinshaka ko abantu bamumenya ariko yari umutegetsi wo hejuru araza arababwira afata ijambo atangira kubabwira ati yari amagufa ati ntituzongere kuyabona hariya mugomba kujya mukora isuku mujye mwambara inkweto umusesero ngiye kubona mbona arahagurutse ati reka rero nkubwire ntabwo turi mu nama ya komine twaje gutanga inka ibyo ngibyo bibike uzabitubwire turi mu nama ya komine urumva icyo kintu cyaranangaje cyane ndavuga ni wawu abantu bino bazi kwihagarara aho kwiye ariko wenda hari kera ubu ngubu sinzi niba bakivuga ariko nzi ko nabo icyo kintu bari bagifite kandi batariwe ubundi yari umuco ntabwo icyo kintu gipfa kugenda yari umuco abantu bafite ntabwo emeranse reka ngo sete
burya ikintu cyerekeranye n'ukuri no kwiga ni ibintu biri bitandukanye. Reka nguhe icyo kureberaho. Burya ikibazo dufite gikomeye ariko tugomba no kumenya n'uguha umuntu umwanya adashoboye. kera ndabyibuka habaga habakonseye batize, ariko ntugire ngo imanza barazicaga kandi bakunga abantu bikemera, ariko uyu munsi badushyiriho ba gitifu batabishoboye usanga n'imanza zarananiranye. Uzitegereza bishatse kuvuga rero ngo uwo musesero yari afite impano y'ukuri ko kuvuga ibyo areba. I know jewe ntabwo numva rero abantu bashobora gukomeza kwitwaza ngo ni injiji se kubera iki kukirinjije umuntu burya afite ikintu cyo kuvukana ubumenyi bwe. Hari ibintu umuntu avukana, umuntu avuka azi yuko kanaka ntabwo agomba kunyendereza, ntabwo kame muzadruwa zabo. Jewe ntekereza yuko abaturage bazi ikintu duruwa zabo nibura zibanze yuko zitavogerwa gusa haraho bipira aho bipira rero birenze ibyo tuvuga ngo emberanse aho bipira birenze n'ibyo tuvuga ngo by'ubujiji, kandi byumvikana ko ubujiji atari ugushaka gutukana cyangwa iki, ni kutamenya kubumbatira uburenganzira bwawe cyangwa se guhanira uburenganzira bwawe, ni ibyo pfundo byawe. Ariko ibyo byose rero bituruka mu ireme ry'uburezi, bituruka mu ireme ry'uburezi. Iyo ubwo burezi budahari abantu ntabwo babigira nk'umuco. Abo basesero niba ari abantu bavuga nuko muri kamere yabo nuko umwana avuka abona mukuru we, mushiki we, murumuna we, mama we, mubyara we, abona abantu bose bamukikije ari abantu bavuga ikibarimo nawe agakurira muri icyo kintu. Rero usanga abandi rero ibyo wenda bitanahari. Ibyo rero bigira ingaruka nyinshi cyane, kuko ibintu iriya leta ikorera abanyarwanda babwije ukuri ko usibye naho muri Eritrea no muri Korea y'Amajyaruguru nta handi nzi ishobora kuri ibintu nka biriya. Abaturage bakomeza bagaceceka imyaka hafi 27 ikarinda irangira abantu bagicecete, abenshi tuvugira hanze, abavugiye mu gihugu bacunaguzwa, ariko ugasanga majorite y'abantu bahohoterwa bose baracyakoma amashyi. Ubwo nabangiriza aho ngaho kugira ngo Jean Paul nawe tumatanye agenda. Hari ikintu uvuze, hari ikintu uretse mbere y'uko Jean Paul avuga hari ikintu uvuze kinyibutsa ikindi kikwibukije iki. Kae nabonye abantu bakoherereje video y'abakongomani barimo bakora imyigaragambyo kuri ambasade y'u Rwanda. Nongeye kubona umuntu aranditse ngo muri ko burya abakongomani baturusha uburenganzira. Nano ibaze kuba uyu munsi abakongomani bashobora kujya kuri ambasade y'u Rwanda, noneho twebwe umuntu wacu agapfa tukaba twatinya kuvuga icyabajyanye hari ibyo bavugaga ni ibyavugiraga abantu babo bishwe kera. Noneho ukibaza se niba twebwe abacu uyu munsi bashobora kwicwa bagasenyerwa bakagirirwa nabi tureba ducecetse, noneho twaba n'abakongomani babikoze imbere ya ambasade yacu. Ariko muzi ko burya abakongomani baturusha guharanira uburenganzira bwabo, ni ukuvuga ngo abanyarwanda dusa nkaho tutazi icyo duharanira, dusa nkaho tutazi icyo dushaka, dusa nkaho tutazi niba iriya leta abanyarwanda ari twebwe tuyifiteho uburenganzira. Nyamara njye nemera yuko abanyarwanda twese kandi dutekereje icyo tugomba guharanira. Na ziriya mbunda rega dukangisha burya ntabwo zagashobora, njye nkunda kuba abantu burya ziriya mbunda ntabwo zapfa kugashobora gusa. Ndagira ngo nkwereke burya umuntu iyo ari mujombye mu kirenge, undi rikamujomba mu kiganza, undi rikamujomba mu mutwe, undi rikamujomba mu rubavu, icyo bakora bose ni ukwihandura ryahwa. Ariko nubwo bari mu kuyihandura ahantu hataryana mu buryo bungana, ariko bose bari mu kwihandura iki? Nemirase ni wowe mbaza. Baba ari mu kwihandura iki? Ntabwo ari iwa. Urakoze. Ubwo rero opozisiyo yose ifite iwa ririmo riyijomba ry'uko habuze demokarasi mu gihugu nta kindi. Iyo ijambo rikomeye niyo wigeze kuvuga ngo Kagame ni gahuza miryango, ahubwo Kagame yaraduhuje n'uko tutabishaka. Uzaba umunsi yica Kizito
umunsi yica Kizito abanyarwanda bose isi nzima yemwe n'intore zimwe zahise zivaho turavuga ziteye n'amahano ejo bundi agize gutya araje akoresheje abo yakoresheje badutwarira umuvandimwe Rusesa Bagina uzitegereze ayo mashyaka yose kikwereka yuko ashyize hamwe kuri Rusesa Bagina yavuze ikintu kimwe bikwereka yuko abantu twese ya maho tujyaho no kubwiye aho ryatuzombye dushaka kuryihandura kandi tukaryihandura turi mu cyerekezo kimwe ako karengane bakomeza gukorera abanyarwanda niko kagiye gutuma abanyarwanda duhuza icyerekezo kijya guca kariya karengane kabone niyo bamwe twabizira icyo rero nshatse kugira ngo nkwereka ahangaha muvandimwe abanyarwanda twararenganye turarengana bikomeye kuva ku bwami ngiza repubulika zose zasimburanye nta yigeze ikemura ikibazo noneho iriho uyu ngubu niba ari kirimbuzi niba ari giki ntiwamenya icyo ari cyo bishatse kuvuga rero ngo abanyarwanda ubu turabo guhumuka noneho tukavuga ngo tugomba guhindura amateka y'iwacu ibi ngibi hari igihe njya mbibwira abantu bakavuga ngo uhindura amateka kandi amateka yarabayeho amateka yabayeho kugira ngo tuyigireho ariko tugomba kuyahindura akaba meza apana guhora tugendera mu mateka mabi apfuye sinzi impamvu umwana w'umututsi uri mu Rwanda afite imbunda akakanya azi umuhutu baturanye wiciwe ababyeyi akaba atarabahambye nyamara wo kumva yuko ngo azamukangisha yuko agomba kwibuka be mu rwibutso watemera ko ashobora kwibuka be akumva ko gahinda kazava muri uwo muntu kakamusiga amahoro we n'urubyaro rwe cyangwa se bizamara imyaka ingana iki ahubwo ngicyo mbona niba arimo no gushukwa na ba bandi bigira agatsiko ngo baba ntibigeze kubaza umuvandimwe atari yagenda Jean Paul buriya hari abantu bari muri FPR birwa bakinisha abanyarwanda bakagira ngo abanyarwanda turi ibigoryi ariko dufite mu bwonko kandi hatekereza hari umuvandimwe twagira mungu niwe wigeze kuvuga abwira abantu ariko buriya abanyarwanda mubarebye ngo ntibize mugira ngo ni ibicucu ati ntabwo ari ibicucu bafite ubwenge n'ibyo mubakorera barabireba ibyo navugaga ibyo byose rero ni amasomo ku banyarwanda kuba uyu munsi tuvuga ngo tugomba guhindura amateka yemwe n'abariya basirikare bari mu gisirikare cya Kagame bakumva yuko bagomba kugira uruhare mu guhindura amateka bakabana n'abari hanze bitwa abanzi b'igihugu kuko baramuka babyanze n'abejo bazahinduka abanzi b'igihugu usanga n'ibyo bari barubatse barabitaye sinzi inyungu bazaba zifitemo nge ntayo ndimo kukubona ariko baramutse batekereje karindwi kuko baravuga ngo nujya kuvuga ijambo uzatekereze karindwi nabo nababwira ngo aho kugira ngo bajye gufata isasu wenda barase umuturage ibyo gasigaye birirwa bakora bagakwiye kuba batekereza karindwi bakibaza niba ibyo ngibyo bari mukoshwa gukora bizabasiga amahoro noneho bagatekereza batari ko kwabari hanze tubita abanzi b'igihugu ejo baramutse baje bakatwirukankana aho twe ntitwakwitwa abanzi b'igihugu ariko njye bijya binantangaza ibi ntibyagakwiye kubivuga leta iyobowe n'umuntu wabaye impunzi nka Kagame ni akaga n'ibi biteye ubwoba umuntu wiswe umwanzi w'igihugu nawe arimo arita abandi ngo n'abanzi b'igihugu noneho akaza no kubashimuta ntibyo arimo gukora noneho uyu munsi basigaye batubwira ngo nitwe dutahiwe njye barabimbwira nkabwira se muzamukemuye ikibazo niba mu ntwara muzamukemuye ikibazo ni handi muzantwara ni ikibazo kiba kiriyongereye bibeshye ngo batwaye Rusesa Bagina ariko noneho biteje ibindi bibazo n'amahanga yabanza yatangiye Kongo y'ubwayo yatangiye kubavuma si umuvumo bikururiye rinduraza kureba n'abandi batangire babavuma byatumye bamenyekana ko ari babi bajyaga babeshya ibintu bidashoboka ejo bashobora kuza sindi hakana bafite amafaranga bafite bamaneko bafite abicanyi ntabwo njye mfite ubwicanyi nk'ubwabo bakanje muta bakankubita ifuni cyangwa bakangeza n'ahandi ariko ntabwo bizabikuyeho ikibazo ahubwo bizabibongerera ikibazo.